kikanisa ahora mabyitegeye uyu mwanditsi mabyitegereze aravuga ngo abantu baba kwitura aravuga ngo aho mwari mugeze kuba abantu babagabo ariko igitangaje nuko mwakomeje kuba abana kandi mukabamo mucongera kurambizwa amata umugabo umwe aherutse kugasobanura ako kantu ndatangara aravuga ngo amonaje afite imyaka 60 ngo wambona na bibero mu muhanda niho ngenda dusoma bibero ngo naje gutaha bakanyambika papex ngo bavuga ngo umugabo w'imyaka 60 bambaye papex akaba ari kubwirira na bibero nkuko biri hose bavuga kuriya mu nda zose si byo niho hava uyu mwanditsi yagerageje n'abo bakirisitu aravuga ngo mwari mugeze igihe abantu batangiye kubatekereza ko muri bazizi none ubu mwongeye kwambikwa papex kandi muri mu kugenda munyunyuza na bibero mu muhanda sa esase vrai kandi muzabyitegereze muri iki gihe turimo uri mu kubona mu bushize nari kumwe abantu mu bayumba aho twari turi uwo munsi narababwiye ngo paul yandika igitabo cy'abaheburayo ngo yatangajwe no kubona abantu barimo bafite ibibahugishe bakahugira mu bintu bitagira sansi hari ibintu turimo kwidagakiza all sincero dieu ne pas la uzarebe uzashishoze mperutse kujya muri paruwasi imwe yacu haza muntu arabatera ubwoba ngo arimo aruzuzwa akagira ngo mpagarukana agahinda ndababwira ngo mbabajwe no kubona nyoboye abantu 400 muri paruwasi hakabura n'umuntu n'umwe wuzi nk'uko umenya ko uriya muntu arimo atubesha dufite abantu bakigeze na za bibero n'abambaye za papex barangiza bakadushuka bakora n'ababara kandi ntari uyu mwanditsi w'igitabo cy'abaheburayo ariko nzatangazwa haleluya n'igice cya 6 umurongo wa 4 azavuga ngo kuko bitashoboka ngo umuntu aba amaze kuverwa n'umuco haleluya ngo bagasogongera ku mpano ziri mu ijuru pari zo zohaza ngo bamara bakagabana kugabana za mbitekereza nk'abantu twaguriye hamwe muzi ngiyo mbonane yabaga bakabaga nk'inka amaze bakaza bakora utuntu bita imituri uri uko imituri arangiza bo batora uwawe bagaza baguhamagara ngo uzane isahani ukamubwira ngo ukangane isahani ugatwara umuturi wawe aravuga ngo bakagabana n'umwuka wera seke ilizuva babonye akantu batwara umwuka wera ariko aravuga ngo bagasobongera n'ijambo ryiza ry'imana ngo nizimbara bazigire kizaza seba abakirisito tuba duhagarara uyu munsi tugaporojekita muri 2040 y'ibizaza aravuga ngo kuko bidashoboka seke abantu bageze aho ngaho ntibishoboka ko bahapfa ariko azavuga ngo baramutse birabaye bakongera kubabyutsa birakomeye ngo kuko baba barokeye kubambira yesu kirisito gusaraba iyo cyose ahora akagenda uyu mwanditsi akagenda akavuga ngo nta kindi cyabiduhesha kubyakira keretse kwizera nibwo rero azatinda ku gice bazabita ngo ni igice cy'intwari zo kwizera akavuga bariya bagabo bo kwizera mureke mbabwire umugabo gusa witwa nowa yewe ari mukuntu ukumisha bibiliya izivuga ngo kwizera niko kwatumye nowa atinya imana uzi icyo bivuga bibe bivuga ngo umunsi gusa mumenya yumva ko imana imuganirije ibi ipantaro yari kwishukura abantu noneho ngo buce kuko ndatangira kubanza ndatangira kubanza baza kumubaza batari kubona nowa kuki uri muri akababwira ngo uwiteka niwe wabivuze yuko abahagiye zibana ni bo abujuje isi ibyaha bazaza barwana amazi ayo maza uzabarongosore umva ako kantu nzatangazwa n'uriya mugabo cyane baje mu gitondo bagasaba abarokore bagira inama yo kubazanya ati nowa babo ukuri ati yawe Gracias.
Zana akaza gusana ukuntu bagaza bamubwira ati ibyo ukora akavuga ngo uwiteka ni we wabivuze. Abandi ga sinzi ko muza mwumva ubuhamya bwa buri mubyeyi Domitire azavuga ngo rimwe yagiye gusenga ubwo yari munsi y'ibiti ngo haza umuntu ngo bakaganire iwe akicara akanamubona ndetse amuhana agakunda uko bagomba kugenda bakajya kubwiriza abajenesi amubwira ko atazi ukundi aramubwira ngo ntugire ikibazo turajyana njyewe zaza mbikora ariko ngo aramubwira ati ariko ga minsi uzajya tugera mu bantu kuko azi umvugisha kuko abandi bo ntibazaba barimo kumbona ariko we akamubona nk'umuntu bari kumwe bagakorana ikiganiro bakagendana bakicarana bakaruhuka ariko akamubwira ngo nitugere hari aha nibabona burimo uvuga baragira ngo umusazi iwo ntibarimo kumbona mukongomani umwe aherutse kunyura hariya kuri petite bariyeri araza asanga umupasitori uhakora kuri dwara yari aje kubwiriza igisenyi ngo aramubwira ngo si urabona papa pasitori ati haba watu habatuboni unateze ntibatubona gute ati kuko ko barabona twambaye amakoti nkabo bakagira ngo turasa nabo kibazo ikintu twikoreye iyo ngiye kubabwira izina rya yezu kirisitu w'i nazareti naganiriye namuzengaje ariko atarasaza ndamubaza ndetse twebwe ubukirisito bwacu ko butari mu gufatika basanga none twakitwa abayitangaza ejo cyanze wowe uzi ubona bipfira he arambwira ngo mwana wawe uzasenge kugira ngo imana ikwereke yesu numara kubona yesu kirisitu uzabavaho ambwira amateka yiwe akubwira amateka yiwe ambwira ko yamaze imyaka icyenda nta muntu n'umwe uzumuje inyuma ariko ngo yicara akabona ari mu giterane imana ikamubwira ngo aba bose ndarabaguhaye ngo muce muri 52 bose barahaze ngo bazabwira muri 56 bose ngo bisubirira muri kigalisa ngo umutima uramubwira ngo ese ubu nanjye nasubirayo ngo yibuka yesu kirisito yabonye aleluya ubuhamya bwa muzehe kamurishi aba abaye ikiryo cye umupasitori watubwirije yaravuze ngo baraganiriye nawe aramubwira ngo ati mubwira ku buhamya bwawe nzamwumva nkakenera ngo nanjye ubunsangize uzengora neza ko cyane yarabimuganiriza ariko baramubwira ngo njyewe ugizwe ngo imana yambariye ibintu bitatu bikomeye icya mbere ngo yambatije mu mwuka wera icya kabiri inkundisha gusoma ijambo ry'imana ayisoma ananirwa kurivamo icya gatatu inkundisha gusenga mbona ngo aze atangira gusenga ananirwa gutanga amenyo ngo muri uko kunkundisha gusenga ngo inyitura kunyereka yesu amaze ngo buke undi mugoroba baha umupasitori ngo babanaga hariya igikondo mu ikarisa rimwe aravuga ngo muzehe twakajya turirimba indirimbo zo gushimisha ngo tukaririmba ngo iwe akibera muri bibiliya ngo ariko iyo twaririmbaga nkora zikavuga ngo inkuru ni impapuro uko yesu bamuvuze niko nanjye namubonye uzenguye ntagurukaga akabyina bagafata ibo bakagiraga ngo bafite amajwi meza njyewe mwiyumvira mu magambo yiwe yadusubiye mu musanze nararirimbye abantu ngo baririmbe indirimbo zo gushimisha aravuga ngo ngwiyo muririmbye tujya dukumbura ngo twebwe aho tuba ngo baza baririmba ntumenye niba ari indirimbo ariko bo aleluya ariko bo baririmba ngo inkuru y'imbago babona muzehe arahagutse bakagira ngo noneho baririmbye neza ntibamenye ko muzehe yasubiye mu gitaramo yahuriyemo na yesu kirisitu muzamwibuka abatubanjirije aleluya ikibazo dufite mbabwire gikomeye ni uko tuba mu bintu tutazi byanyuze ntituramenye ibyo tuba mu ntagato ijambo ry'imana twasomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa hariya hazaza havuga inkuru za petero na yohana umunsi bazamutse ariko murabizi amakuru ya petero ukuntu yari yafatiraga hose kugeza n'umunsi bafata yesu kirisito petero yaramuhunze ngo abe ariko umuhunga bukeye arababwira ngo ariko muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukire umunsi umwuka wera abamanukire
petero yose bamukarage yamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana ngo mu cyumba cyose barazamuka mu ngoro bakuko byabisanzwe kuje gusenga ngo baje kugera ku irembo basanga ikirema kirimo gusabiriza arambwira ati mafunguriye mafunguriye petero kubera ko yari yarataye inshundura kera atakigira n'udufaranga mu mufuka aramubwira ngo ifeza iyi bibiri ijambo ry'Imana rizigwa ngo amafaranga ngo ni iby'izahabu abyo dufite ngo ariko icyo dufite nicyo tugiye kuguha aho ngagira ikibazo giteye ubwoba ni iki kizakigufasha kumenya icyo ufite kesike tuyatwabe umugabo witwa Elisa umugore umwe yaramwibwiye aramubwira ati ariko bagiye kumufatira abantu babagira abacakara none wakagira imana umugabo wanjye mwarakora ntacyo wakora Elisa azavuga ngo none nabigenza nte ariko umugore aramubwira ngo se ufite iki hano ndetse nari sinari kutufata tukeya tugenda rero ushake ibibindi kugira turebe icyo imana igiye gukora shoze grave nubi igituma muri mukundo ubukirisitu bwacu bufite ikibazo nawe ubwawe uzicukira cyangwa nta n'icyo unagira ariko abantu bakakwibeshaho ko hari icyo ufite ariko petero aramubwira ngo ifeze gito izahabu akigira ariko icyo adafite ndakiguha haleluya aramubwira ngo mu izina rya yesu kirisito w'i nazareti haguruka ugende kirama kirahaguruka binjirana nabo mu materaniro ariko ngo bice barabahamagara bajya kubaburanisha nicyo gice twasoma barababwira atari ko kandi mureke mbabwiye ari hateranye n'inzego iteye ubwoba iyo usabye kiriya gice cya kabiri kiza kivuga ngo harimo ana harimo kayafa harimo yohana abo ngabo ni ukuvuga ngo ni bishopu wari watwigiye na bishopu wari uriho na ba bishopu bari kubamenyerezwa kuko bajya bari abana barimo batozwa kuzasimbura bishopu noneho bateranya ngo n'abanditsi n'abafarisayo n'abakuru bose le senadere yose iraterana bahamagara petero na yohana umutubwire ni muri iyo zina cyangwa ni izihe mbaraga zabahesheje gukora biriya bintu baravuga batari murimo muraturegera ubusa twakoze byiza ariko mureke tubibabwire natari bamushaka amen baravuga ngo wa wundi mwabanzi ejo bundi ariho yesu kirisito w'i nazareti niryo zina twakoresheje kandi ntabwo twakoze bibi amaze aramanukaga rero hasi aravuga ngo hari n'izina jenakobwa jenazore n'amatuma yihe jenakobwa jenazore lafuraha yabe ngore iya mbere ubwo ari ukugira ngo babane ntabwo tujya tuba abakirisito kuko habaye igiterane cy'abayumve tujya tuba abakirisito bo kubana na kirisito tureje tureje arabatoranya ngo babane icya kabiri arabatoranya ngo ajya abatuma asante ko mufite intumwa i bugande asante ko mufite intumwa muri kenya asante ko mufite intumwa muri congo asante ko mufite intumwa ariko zibana na yesu kirisito zigenda n'izina rikomeye naje ntibabwire ngo tangare ubutunzi tugira tutazi kandi turimo kwitiranya bigatuma tudakora ibyo imana ishaka aba abatoranya ngo aze abatuma kandi kubatuma se onomo de jesu kirisito de nazareti se de pavuma siko kandi kugira ngo zibahagarare imbere birateho ubu ni umuntu ni jesu kirisito de nazareti mpamvu fasha usobanurire buno bwoko izina ryawe icya gatatu nicyo kiza kindi amaza
ada mukanya kerana Scorpio ni. Izin aja es. Aku mungkin hari di kondo, boleh kita kunyura, kuliah kiri di pangkoji, jip jip es. Mungkin orang mungkin juga bisa beramazin di pangkoji es. Apa yang kita mungkin hari betul, kalau mungkin kita hari di kondo, ukur hari pasuk, mumuk, ada kalau sudah cerewa, orang mungkin orang pun ada mungkin orang kulit yang izin aja es. Umugabo witwa Ralph yanditse igitabo ngo si tuve alemba azavuga ngo Satani yamaze kumenya ko twabiri icyaha kandi dusigaye dutinya kugikora ku mugaragaro w'abantu batatugaye ngo ikintu yakoze ubungubu gikomeye bilade viye na verite de la parole yahinduye ukuri ku ijambo tukaba mu bintu bisa n'ijambo kandi nta jambo ririmo tugakoresha izina rya Yesu Kristo kandi nta Yesu Kristo ririmo Yesu mureke babwire muzasoma igitabo cya Filipi igice cya gatatu utangazwe n'iryo zina oya n'Imana aca bugufi nzambikorera ikigereranyo il était Dieu Kristo était Dieu aramanuka kwa bumuntu muzamwumva inzira y'Imana ntabwo ari kujivurisha ni gushuka niyo mpamvu azavuga ngo muzamubwira umutima wawe ngo ari muri Kristo Yesu wari Imana aramanuka bumuntu aramanuka bimbata aramanuka apfupfuba ku musaraba niyo degere ya nyuma y'isuzugurwa yari iri icyo gihe ni ugupfa ku musaraba kuko cyari gitutsi giteye ubwoba ariko Kristo mutiyabira n'isoni zo kubamba ku musaraba yumva igitangaza Imana izikora ngo aho ngaho aho yari yamanutse ava muri iriya eshele ngo agere ku rwego rwo hasi kuruta irindi rwo hasi yagira usoma umurongo w'umunani igice cya kabiri cy'Abafilipi cya kabiri cy'Abafilipi yego arakanduka yego yambaga gupfa yego nesurupfa ku musaraba uko ni ukuvuga ngo ntiyanga no gupfa nkimbwa kuko yarageze komeza da yarageze ku rwego rwo hasi rwo gusuzugurwa komeza nicyo cyatumye nicyo cyatumye voila pourquoi imana imushyira hejuru cyane risumba iryo zina Yesu Kristo ntiyari arifite akiri ku isi yari hawe umunsi yari amaze kugera ku rwego rwo hasi rwo gusuzugura muha ngo izina risumba ayandi yose kugira ngo bigende kugera kugira ngo amazi yose apfukame yose izina rya Yesu komeza ari ibyo mu ijuru yego cyangwa ari ibyo mu isi yego cyangwa ari ibyo mu isi yisi anagi kandi n'ibindi byose zihabe mu Yesu Kristo Imana ngwimucisha bukandikayi iramuzamura iramuzamura yongera imurenza rwa rwego yari arimo ngwimuhizi na risumba ya byose nta zina na rimwe na rimwe kuri nosi aravuga ngo mujye mu ijuru nibyo mu isi nibyo mu nsi y'isi byose biza bipfukamira iryo zina Yesu yaravuze mu gitabo cya Yohana ari amasezera arababwira ngo muzasenga igihe cyose nimusenga mukavuga izina ryanjye nzakora ibyo musabye byose kugira ngo izina rya data ryubahirizwe bivuze iki bivuze ko iyo dukoresheje izina rya Yesu Kristo Imana izitubona mu shusho ya Yesu tuba dufite le pouvoir et l'autorité de Jésus Christ ntazabona njye ntazabona wewe ntaza mu izina rya Yesu Kristo azahita abona umwana wayo Yesu Kristo umugabo witwa Watchman ni azavuga ngo sete sheke ngo ni sheke twahawe kandi birasinyiyo sheke
ngo niwe ufite kuzo zidushaka byose warangiza ukemererwa kwinjira muri konte y'Imana aravuga ngo iyo sheke sinyatire yayo mu maraso ya Yesu Kristo iyo tuyigaragaje iteka ryose tukavuga ngo mu izina rya Yesu Kristo Imana izayemera ko twinjira muri konte yayo tugafata ibyo twifuza byose urashaka kuba umukristo urashaka kwigira ku batubagirije ntazumenya agaciro k'izina rya Yesu Kristo Kochimana azavuga ngo aye ni Imana ikomeye twahawe mu isi ngo ngo izina rya Yesu Kristo rizariduhesha guhagarara imbere y'Imana tudafite ubwoba rizariduhesha gutegeka ibyo dushaka gutegeka byose bikaba wifuza ngo bigende gute nsaba mu izina rya Yesu ubuyumbi cyatumye utakaza agaciro turimo kubukorera mu mubiri wacu tukagira ngo ni twebwe inyaka solushona aye ni inzira y'agakiza ngeretse mu izina rya Yesu Kristo w'abantu abakurambere bacu icyatumye bavugwa neza tugomba no kubigira bari baramenya agaciro k'izina rya Yesu niyo mpamvu nababwiye bari abasaza baravuga ngo igihe cyose uzamenya Yesu Kristo w'abantu uzamuvaho ariko icyo turimo dukora biteye agahinda n'ubwoba Yesu Kristo ntakirekera kigira twaramutukishije turamuhemura ni mugaro ku izina ry'agaciro ka Yesu Kristo Imana mwizu Imana yambaye umubiri w'umuntu kugira ngo izi gucungure ariko mukaba muri mu kubitesha agaciro abantu bakarwana ngo bararwanira ibyo ntazi Dieu ne parle mes frères Dieu ne parle je vous l'ai dit Yesu ntawuriho mujya murimo gukora byose Nimo bikore mu izina rya Yesu Kristo. Ndaka mu mwishura zakusubiza kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro. Nabasaba kwa Imana. Nimugarura agaciro ka Yesu. Ubugingo bw'Imana bugaragarira muri twe. Icyo tuzasaba cyose. Ndaka zakikora kugira ngo izina rya Yesu rihabwe icyubahiro. Imana tugaze.